bajya bavuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo. I'm feeling good. Actually, it seems like nejo nende hano. Nshuti Muheto Divine yari umwana ukunda kwiga. Eh, ikindi kintu mbonye kiri ki. Ubupfura n'ubutwara. Nifuje yuko natangira umushinga wanjye ku isoko natangira aho narerewe. Proje yiyemeje gukora nashimijwe nuko yerekeje mu ruziruko. Message njyanye niyo gusavinga kugira ngo nyine nindangiza bizangira akamaro. Yeah, ndum kira ganda yabo. No kuki mana iyo se na yabo njye. Na yose gira kimwe cyacu. No kuki. It's like a hand. Ni ingera muri 6 nabona ndi capable. Nabona ndi ready nzatera ikirenge mu cyamukuru wanjye. Isn't it Meg, next true Nigagam. Miss Muheto, Miss, I'm not sure you need the dollars. I'm feeling good. Actually, it seems like Nejo and Nandiano. I I am here to teach you. And here I am teaching you. Teaching you, honey. What do you want to do? What do you want to do? I want to do my hat. I want to do my MCE. I have here a month. I could move as a kind of flying. I don't know. I take a free Facebook. Free Facebook. Ego, hano na tuza kujya mu ntoki. Either ugiye gusubira muri class cyangwa uvuye muri sport uko monira ni tele ya basket mwakoraga sport mukandura mu ntoki mugakora hasi aha nta n'umuza gukarabira mu ntoki muri break abaheza amasaha mukaza gukara mu ntoki lunch muvuye kurya hari abanyura hano gukara mu ntoki so that's all twakoraga twogera mu ntoki. If you don't look at that, it's not going to fit. And be a mash. I'm not sure.
aho tangwe gavi nangwe tama carpet na adufasha mu bikorwa kanye by'amasuku y'ibiribwa nibyo bose n'abantu bakomeye batashaga muza bwacu bw'imirire yego fiye mu kwikimanura y'inko mu kwikimana cyane cyane kandi merci merci Iyi ni dom 1 naraga mu ni dom conversation ni dom ariko ifite ama rooms 20 naraga muri room ya 11 ari wa ngaha turi uburi ni bunaraga hano hano aha amin hano ni sasho twaza kwanika inkweto amavalize twaya tunahamisera hano In fact, I'm not quite sure. I think it's handy. Hano, ni muri virtual, not because I could hear. Mu bice by'ikigo nakundaga cyane, nakundaga hano na hariya tuvuye. Ibyo bice bya mbere byashimishaga muri icyo kigo. Hano na hariya tuvuye. Nariraga kuri ino table. Ngiye 22. Nicara hano. Itwa kurya ayo kwa gatatu abaduheze umwanya wo kureba filme wo kumva indirimbo so hano niho harimo televiziyo nayo twarebaga hano bazaga gashyira ibyuma bindi bidufasha kugira ngo tube amashusho yacu neza harimo amadikodel hariho amakirikindo n'ama speaker ni hano bayaterekaga yego iyo umwaka utangiye urumvikana mu kigo wabajemo abanyeshuri bashyashya So iyo muje musanga hano amanitse amatable muzayamuriraho musanga bibapangiye ugasanga uri kwitebuka reba izina ryawe tuvuge mwangiye Nshuti Divine Muheto nirira kuri table ya 22 so my name was around here ego waraza ugasanga izina ryawe riho na table uzagireho nawe musaye musangira kuri table nago okay mu kigo cy'amashuri nago byabura abantu bumvaga yuko ushaka kujya mu cyaje kuri table imwe gusa ikiza cy'ibyo bintu abantu babaga ari hano abenshi bagendaga bahuza ugasanga niba mudahurira ko tugera kwajyaga n'ama clubs ugasanga ndabona muri club muhurira ndi ntabwo ari ibintu byiza ntabwo akenshi ibyo kibazo cyabagaho eh ikindi hano hari twese twese kusaba twoze ibyombo ntabwo batwogezaga ibyombo so one day class hari baga hari class it was a tuesday the same way biri hano so ngubu ngo kwa mbere 6 sa 6 mcb ndakeka twe niga twozaga ku gatandatu nasaga 6 mega wasaga FAWE Gahini wabo ni suba ishiba irashishe uhera kuba nitwa Kayitesi Donata Nkaba mpagurutse mu izina ry'abarezi bagenzi banjye turerera hano muri FAWE tukaba turi timu nini mfite message bampaye cyane cyane message ijyanye na Nshuti Muheto Divine umwana wacu umukobwa wacu umunyeshuri wacu twarize ndavuga kuri Nshuti Muheto Divine ndamuvuga mu buryo butatu ndamuvuga mu ishuri muvuge muri bagenzi be hano mu kigo muvuge nawe ubwe uko yitwaraga mu bijyanye n'umuco Nshuti Muheto Divine yari umwana ukunda kwiga agakunda kubaza mu ishuri ndetse akaba intyoza mu ikoranabuhanga Ibyo nibyo twamubonyeho kuva 2018 ageza aha kugeza 2021 ubwo yarangizaga ndetse akabona impamyabushobozi n'amanota meza
Nshuti Muheto Divine yarangwaga n'imyitwarire myiza muri rusange muri bagenzi be. Ni umwana warangwaga n'ubwitonzi ku buryo bitari byoroshye kuba wamubona mu ikosi ryari ryo ryose hano mu kigo. Rero hamwe n'ibyo byose byatumye ahagarara gitwari avuye hano hanze aho yagiye. Ubu tukaba turi kumubona nka Miss Rwanda 2022. Nshuti Muheto Divine yari umwana urangwa n'umuco. Hano mu kigo mwabonye bagenzi be babyina hano, nawe yabaga mu itorero ry'ikigo. Ku ruhare rwacu nk'abarezi ba FAWE Girls School Gahini, twashimishijwe n'intsinzi ya Nshuti Muheto Divine nka Miss Rwanda 2022. Bagenzi banjye rero bantumye ngo nkubwire ngo bakwifurije amahirwe mu mirimo yawe utangiye nka Miss Rwanda, ngo kandi ubupfura watojwe ngo bizeye ko uzabusakaza kuri rubanda abanyarwanda bose urubyiruko. Ndangije mbashimira mwese mwabashije kuza hano mu rugo bwa FAWE. Mukomeze mugire umugoroba mwiza. Murakoze. Murakomeye. Ndahera he. Biri gukomeza binungura, ntago ari kera cyane n'ejo wundi nanjye nari ndi hano. Ndatangira ku batanzi baje uno mwaka, nitwa Divine Nshuti Muheto, nkaba ndi Nyampinga w'u Rwanda 2022. Ndahera ndabanza gushimira, ndabashimira cyane. Ndahera kuri mama wacu Masia, ndagushimira cyane kuko mvuye hano nabonye yuko ibyo mutwigisha ari iby'ingirakamaro. Mbona no kubabwira ibyo batubwira hano twumva ko ari ibintu bisanzwe, twumva ko ari ibintu twakwishoboza. Gusa mu by'ukuri ndahamya neza nashidikanya, iyo uburere umuco nabyigira hano nago nari kugira ibihagije kugira ngo mbe ndiwe uwundi uno munsi. Rero ndagushimira cyane bimvuye ku mutima. Ndashimira cyane discipline ahuri. Ndagushimira wagiye tuba hafi, wagiye twereka inzira nyayo. Ndagushimira. Ndashimira cyane abarezi banjye by'umwihariko class teacher wanjye. Ndagushimira cyane nawe wampaye hafi. Ndagushimira mu bihe bya exam, mu bihe by'ama exam wambaye hafi,
waneye wameshije inama wangiri inama nyinshi inama zamfashije hari kintu mora nibuka wambwiye kandi ndahamya neza ko kigenda kimfasha buri intambwe yose ngenda nera kandi akizirikana ndagushimira cyane ndashimira tica wanjye nawe urizi ndagushimira cyane nawe muri make nkuko babivuze nza hano mu wa kane naje nako uko nasotsa nayo naje ikintu nabwira abayobozi baturera nkuko natangiye mbashimira muraturera muturana neza kandi murera bumva nago turi baterera iyo ngo tubisige hano ni ibintu dukomezanya ni ibintu bidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi ndabashimira cyane icyatumye nza hano nyamukuru nifuje bajya bavuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo nifuje yuko natangira umushinga wanjye ku isoko natangira aho narerewe umushinga wanjye ku batawuzi ni umushinga witwa igiceri youth program muri ayo magambo atatu mwumvishemo youth ni umushinga ushishikariza urubyiruko kwizigamira gusavinga hari umuntu azi kwizigamira arahari kelo na kwizigamira uzi nkuko yindi kubivuga na mutazi kwizigamira ahubwo itandukanaro riba rihari ni ubifata gute ubyakira gute wumva ari akahe kamaro byakugirira mu by'ukuri iyo ukiri umunyeshuri iyo tukicaye hano nta kwizigamira utekereza ko hari ibintu bikomeye nta kwizigamira utekereza ko hari ibintu byagufasha kuva hamwe ukagera ahandi ni ibintu uba wumva ari ibintu bisanzwe kumva ko ari iby'abantu bakuru gusa kuri uno munsi mawishema no guhagara imbere yanyu bashishikariza babwira ko kwizigamira ibintu byegira akamaro kandi naga ibintu byo kurekera abakuru bacu naga ibintu byo kurekera abantu bakuru cyane kwizigamira iryo jambo na myaka ibaho na n'imyaka iri precise umuntu agomba kwizigamira cyane cyane ko bikwiye guhera hano mu mashuri kwizigamira ni uburyo bwiza bwo kwiteza imbere cyane cyane ku bakobwa hari ikintu nize muri no rugendo ahubwo turi abantu bagaciro mu kino gihugu tujye tubona no gushimira igihugu cyacu leta y'u Rwanda iradufasha cyane mu buryo bugiye butandukanye iratwimparinga kuba twaba bo turi bo kuri uno munsi abantu ku badafite amakuru ahagije mu nteko habamo umubare w'abagore ugenda uzamura cyangwa umubare w'igitsina gore ugenda uyobora ugenda uzamura bitweka yuko u Rwanda rukomeza kudushyira imbere muri byose rukora niyo mpamvu numva yuko tugomba kubifata nk'iby'agaciro kandi tukabibyaza umusaruro nuko natangiye mbivuga kwizigamira naga iby'abantu bakuru nitwizigamira ejo bundi kwa lisini ya 6 tugiye gusohoka mu ishuri bizaturinda cya kibazo zaturinda cyangwa cyakindi gikunda kuho cyuko twese dukunda ku relyinga ku bantu ababyeyi bakuru bacu abavandimwe iyo dusoje kwiga ariko ni wizigamira ugasohoka ikintu cya mbere ntago uzaba depending ku wundi muntu cyane uzatangira umurimo wawe uzihangira umurimo uzikorera ntuzajya gusaba akazi that's a good thing ntago uzajya gusaba akazi ikindi cya kabiri ni wizigamira ugatwara muri banki kelo ikubiseka nizigamira ugatwara muri banki uzagenda icya mbere uzaba utanze liquidity in the banks ejo urabyumva cyane uzaba utanze liquidity to the banks icya kabiri kuyitanga ntabwo tuyitanze ngo banki yitware tubyumve neza ntabwo tuyitanze ngo ni liquidity kuri banki nituyitanga bizatuma habaho better standards of living kuko tuzasaba amaloans bayaduhe icya kabiri kizatuma habaho prosperity nkatwe nk'urubyiruko icya gatatu bizatuma habaho better standards of living to everyone who saves trust me or not igihe kizagira ubone ko kwizigamira ari ibintu by'agaciro icya gatatu nako icya kane mumbabarire aricyo cya nyuma kwizigamira bizatuma habaho a comfortable life for the Rwandan citizens twese hamwe kwiziga ni twe Rwanda rw'ejo byo nakunda kubivuga cyane bakunda kubitubwira ndakeka tuye dukomeza ngo tubitekerezeho cyangwa tubihe agaciro cyane gusa iyo bavuze gutyo ko ari wowe Rwanda rw'ejo nawe ugomba gutangira kwerekana icyo ushaka ko kibaho nuzumve yuko ababyeyi bacu yego barahari barakora kandi barakora cyane ariko natwe igihe kirageze tubereke ibyo yuko ibyo bakora natwe icyo twabafasha hano ku ishuri duhabwa pocket money uza ku ishuri mu by'ukuri
nanye ndi umunyeshuri ejo none ndi hano ntabwo tuba twumva agaciro tuba twumva ko ari ibintu bisaba duhabwa tam ya mbere ikarangira turayahawe iya kabiri uragusaba guhaye andi arashize uhamagaye baguhaye andi ariko nusohoka hano ibintu bizatandukana bizatandukana ntabwo uzajya imbere y'umubyeyi obviously mbwiye mama afite umuntu wari kujya ku ishuri nabo bakeneye ya pocket money wari ukeneye mbwiye mama ndashaka amafaranga yego uzabikora azayagwa ko n'umubyeyi wawe gusa come on aba yarakureze yarakufashe icyongeye cyose ugiye wisigamira ndamya neza ko byamugabanyiriza cyane ari ku mutwaro wo kumva yuko afite ikintu agomba kuguha kuko hari ibyo utamusaba wowe wakwishakira so sinavuga ibintu byinshi kuri projet yanjye murakobwa wumva na mukobwa wa FAWE twese turi imyoza murakobwa kandi bumva so ayo magambo make ndabizi neza ko mwese mwayumvishe ni make cyane ariko mubyumve yuko kwizigamira ari ikintu cy'ingenzi kuri twebwe nk'urubyiruko by'umweho kuri twebwe nk'abakobwa ikindi kintu nabwira ni ibintu bitatu ndamya neza nashidikanya ko ibyo bintu ko ari bitatu ari ibintu by'ingenzi ku buzima bwacu twese ni ibintu bitatu simba ijya kure ikintu cya mbere self worth ari byo agaciro twe twiha ikintu cya kabiri ni vision ari byo intego ikintu cya gatatu ni discipline ari byo ikinyabupfura ibyo ni ko ari bitatu ntabwo najya kubisobanura cyane kuko murabyumvishe sinubwa mbere mubyumvishe ikintu nababwiraho ibyo ni bitatu ni mubishyira imbere mukumva ko ari ibintu ugomba kugenderaho mugomba kuba mufite intego mugomba kumenya agaciro kanyu mugomba kugira inyabupfura trust me naho mutazagera ndabakunda cyane mugire umunsi mwiza nitwa Sir Marie Felicite Mukashema ndo muyobozi wa FAWE Girls School Kayonza insinzi y'umwari wacu Muheto Divine Nshuti twarayishimiye cyane nk'umunyeshuri twareze turamwifuriza amahirwe masa mu rugendo atangiye tukamwifuriza ko ikama yambitswe azarikomeza agaranira agaciro kandi indangagaciro y'ubupfura numvise yakomeyeho izamuherekeze kandi izamuye guhigura umuhigo afite ikamba si umwaka umwe gusa ntekereza ko azitwa nyampinga w'ibihe byose proje yiyemeje gukora nashimishwe n'uko yerekeje mu rubyiruko na n'uyu munsi akaba yaje kuyitangirira mu ishuri ryamureze muri barumunabe rero twabyishimiye nitwa Ingabire Divine Nina niga muri senior 6 meg nabyakiye neza cyane ko yari na mami wanje muri famiye yari insinzi yari ishema kuri twebwe murakoze ikintu namubwira no gukomera agakomera ku nshingano ze kandi agashyiramo umuhate nk'uwasanganywe byose birashoboka ikintu nibuka ni ukuntu yakundaga kutubyinira nitwa umwajize Totine niga senior 5 meg ningera muri 6 nkabona ndi capable nkabona ndi ready nzatera ikirenge mu cyamukuru wanjye twari inshuti cyane akijya mu irushanwa natekereje yuko haza Miss Rwanda of course nyibona abaye Miss Rwanda ikintu cyanje mu mutwe bwa mbere numvishe ko ari umunyamahirwe mu bintu byose
nyine numvishe nishimye donc emotion zaranyishe numva ndishimye ndanarira ndanasenga nshima imana ikintu namusaba ni ugukora ibintu byo ku murongo nyine kandi agakomeza aho gusenga kuko yasengaga imana kandi ibintu bye nyine byose bikama imigisha niwe wabishaka kugira ngo bibe imigisha nishimye cyane sinamuherukaga namuherukaga tusaye twaza ku ishuri ariko nishimye cyane nyine ukuntu nyine ukuntu as of course yabaye Miss Rwanda nyine she was so excited yara sinzi nyine yarishimye pe yarishi ku mubiri we nyine urabona yambaye ikamba nyine of course Miss Rwanda nyine yarishimye yari yarahindutse yabaye mwiza none kurushaho uyu munsi namubwira ko nkomeje kumusupportinga nk'ukuntu byari bimeze nkomeje kumusengera cyane kandi mukunda message njyanye niyo gusavinga kwa ko projet ari one coin program igiceri program tugiye kuzadusavinga ngiye kuzansavinga kugira ngo nyine nindangiza izangira akamaro wonderful to be a special family.